Inshuti bakunzi ba Jyabuja Artist Official, muri aho neza, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Iyo mumeze neza nanjye mba meze neza, natwe tuba tumeze neza kandi tuba twizeye ko n'ibyo tugiye kubagezaho biri butange umusaruro nk'uwo dukeneye. Kabisa. Turabasuhuje rero aho muri hirya no hino mu nguni enye z'isi. Ku bantu bakoresha rero Igiswahili, tunawasalimia sana popote mlipo. Mungu awabariki sana. Abantu bakoresha Icyongereza rero namwe ntabwo twareka kubasuhuza. Good afternoon everyone who stays in America, in UK and everywhere on this world. Ainsi que les gens qui utilisent français. Ah, bon après-midi les gens qui utilisent la langue française. Que Dieu vous bénisse. Voilà. Ah, ubu rero muri aka kanya tugiye kuvuga ku kamaro ko kuganira ku mugore n'umugabo mu rugo. Ni ibintu byiza cyane kuko bituma bibukiranya ku bintu byabaranze mu buzima bwabanje bagifiyansanya, urukundo rwabo rukiri toto, urukundo rwabo rukiri rushyashya, bityo bigatuma urukundo nyine rugenda neza. Niba hari n'aho rwari rwatangiye kuzana agatotsi, rukagira gute, rugasubira kuba rushya. Si byo mayi byose? Yego, nibyo cyane rwose, kuko akantu ko kuganira ni sawa. Buriya iyo umuntu afashe umwanya akabona wenda nk'ikintu runaka, akavuga ati: "Ariko chéri, uzi ko byagenze gutya na gutya?" Icyo gihe akanyamuneza nyine kaba ari kose. Wamwibukije ubuzima bwanyu bwa mbere muri Ya, ntimucikwe rero. Iyi ni Jyawe Jado Artist Official Art and Tailoring, naho uyu mwumva ni Jado nyawe, umunyabugeni wanyu utazabatenguha haba na gato. Ashwi data, umunyabugeni wabigize umwuga, umunyabugeni biri mu maraso, umunyabugeni ubikora adashakisha. Iyi ni impano nakwambi. Dushushanya amafoto atandukanye, ay'abantu, inyamaswa, ibidukikije cyangwa environment. Tubashushanyiriza imitako myiza, amashusho meza cyane agaruka ku muco nyarwanda. Nyine ngo ujya gutera uburezi arabwibanza, ntabwo twagaruka ku muco w'ahandi tudahereye ku muco w'iwacu i Rwanda. Abakobwa beza babyina bazi guhamiriza, amafoto agaragaza abakobwa bari gucunda amata, abakobwa bari ku ruhimbi n'ibindi bitandukanye. Tubashushanyiriza ku nkuta zanyu zo mu mazu meza mwiyubakiye, ku buryo ibyo bikuta by'ayo mazu biba bigaragara mu buryo twita nka 3D cyangwa se 3 dimension. Twandika ku mazu rero nk'uko turi kubivuga nyine, twandika ku modoka, ku myenda no ku bindi bikoresho bitandukanye. Imyenda twandikaho ni iy'abanyeshuri, iy'amakupure, iy'amakorali ndetse n'iy'abantu bakoresha mu gushyingura cyangwa se bibuka ababo. Dushushanya imfashanyigisho z'abanyeshuri nka digestive system, respiratory system, circulatory system, parts of the human body, human skeleton, map of Rwanda, map of Africa n'ibindi byinshi tutagarutseho nonaha. Dukora ibyapa bitandukanye, ibyamamaza, ibiranga, ibiyobora, harimo banners ndetse na banderole. Dukora kashe, stamps zitandukanye, logo, badges n'amayinsinya y'abanyeshuri. Dukora amakarita y'abanyeshuri, student cards, bulletin, report cards n'ibindi bitandukanye. Tubadodera imyenda itandukanye ku bantu bakuru ndetse n'abana. Abanyeshuri tubadodera school uniforms, tubabohera imipira y'imbeho, sweaters. Tubakorera kandi sportswear, byose tukabibashyikiriza hariho ibirango by'ibigo bigaho. Dutanga inyemezabwishyu yemewe na Rwanda Revenue Authority cyangwa se RRA. Ibi mbabwira si amagambo. Iyo wize neza uba warize, kandi iyo wize neza bigaragarira mu byo ukora. Muze rero mbakubite griffe z'ubwenge, mbashanyiriza amafoto meza, mbashanyiriza imitako myiza. Muntumire nze mbashanyiriza aho mu masaro y'amazu meza yanyu mwiyubakiye, ubundi arushaho kugaragara neza. Ku bindi bisobanuro mwakwifashisha imiyoboro igaragara kuri iyo logo mureba yo muri Jyawe. Inshuti bavandimwe rero, mwebwe cyane cyane muri mu rugo nk'umugore n'umugabo, n'umugabo. Mwe mwahisemo kubana, mujye mugera igihe muganira. Akantu ko kuganira ni sawa. Sawa Akantu cyane. ko kuganira ni sawa. Mujye muganira mwibukiranye. Byanze bikunze, kugira ngo umutipe afate umwanzuro wo kubaza umukobwa izina, ni uko hari amarangamutima aba Aba yazamutse, yageze. hari ikiba cyatumye agwa kuri iyo sura y'uwo mukobwa. Kandi hari benshi. Kandi hari benshi. So. Iyo rero mbere y'uko mufiyansanya, haba hari feelings zabanje kugira gute? Kuzamuka. Bityo fiançailles itangira umaze kubaza umuntu izina. Kandi iyo mu gihe cya fiançailles haba hari urukundo, ruba rugurumana, my friend, ruba rukuruka rugera hejuru. N'abariya batandukana ntabwo ari uko baba batarakundanye, ahubwo barakundana, wenda hakaba ibyo batumvikanaho bageze mu rugo. Ariko mbonda n'abakomeje kwanza muri rero mu gihe muri mu rugo rwanyu, mwarakundanye, mwarashimanye, muri mu rugo, soit mwarabyaye cyangwa se ntimuranabyara, ariko mwaba mufite abo bana, mwaba mutarabagira, mujye mwibukiranya ibintu, ubuzima bwabanje. Muri kiriya gihe haba hari urukundo. Noneho hari utuntu wenda wakundaga kumukorera muri dating, muri fiançailles, ubwo niho mvuga. Niba ari udusurprise wajyaga umukorera, n'ubundi tumukorere. Niba si ibitegeka runaka wenyine. Kava ku kazi kabi. Oh. Umva aka kantu maze kabariho n'ubu neza. N'ubu ndishimye rwose. Niba wowe mugabo ushobora gusurprisinga umugore wawe, nawe ashobora kugusurprisinga. Nimukora utwo tuntu, mukajya mwibukiranya muti: "Ariko buriya bwa mbere byari bimeze gutya," bizatuma urukundo rwanyu ruhora ari rutoto, ruhora rutoshye, ruhora ruryoshye. Ruryoshye. Ntimubone tumeze gutya twasama mukabona turishimye, nta yindi mpamvu twebwe ni uko ibintu byose, ahantu hose tuba Tubyumva tuganira, kimwe, tubyumva haba mu kimwe. nzira tuba twimereye neza. Noneho mbabwize ukuri ko n'abantu b'abasaza n'abakecuru duturanye baba bafite byinshi batwigiraho, aho kugira ngo ari twe tubigiraho. Twasanze rero ari intsinzi kuri twebwe kubona abantu b'abana, turi abana pe, abantu b'abana, yego ntabwo turi abana, ariko par rapport y'umuntu umaze imyaka 15, 17, 20 mu rugo, akaza ukumva arakubajije ngo: "Ariko ngo mubigenza mute kugira ngo muhore mwishimye, muhore mumeze nk'aho muri bashya?" Wow, njye mba numva rwose yari iyo ni intsinzi kandi tuzabigumana namwe. Rero turifuza ko mumera nkatwe. Itoto ku rukundo. Urukundo ruganza iteka mu bantu. Wow! Bakunzi ba Jawo Jado Artist Official Art and Tailoring, manuka hasi muri comment utwandikire ibyo wifuza ko twakugezaho ubutaha, ariko utagiye kure y'urukundo.